Yes, nguhaye ikaze rero nshuti mukunzi wa New Mind Media TV aho waba uherereye hose. Ushobora kuba uri mu Rwanda cyangwa se rwota amasimba badukurikira bari mu nkuta enye zigize igihugu ndetse na ya ntara ya gatanu y'umujyi wa Kigali. Abari mu nkuta enye nanone zigize isi na ya ntara ya gatanu y'aba diaspora, mbanje kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza. Aho rero tuba twinjiye tugira ngo tuganire ku makuru atandukanye agenda acicikana. Kuri uyu munsi tugiye kuganira ku muhanzi witwa Ivan Buravan. Uburabyo ni umuhanzi mwakunze cyane mu ndirimbo zitandukanye nyinshi cyane ku bantu b'abakobwa muzika hari indirimbo. Uyu muhanzi yajya dushyira hanze zikadukora ku mitima yacu kubakundana. Uyu muhanzi rero usanzwe uririmba indirimbo injyana ya R&B. Kuri ubu ngubu ubuzima bwe ntabwo buruhiwe habe na gato cyane, habe na gato. Ivan Buravan ubu tuvugana amakuru atugezeho kano kanya, ugomba kwihutira kuba wamenya nuko atorohewe n'ubuzima habe na gato. Nabyo ngiye kuba nkuganiriza muri kano kanya. Icyo nakwibutsa, niba utarakora subscribe kuri New Mind Media TV, manukaho hepfo hari akantu k'umutuku kandiho kuri kariya kazogera, ubonetse twibanira ibihe byose ubashe kumenya amakuru menshi cyane yajya kugeraho buri munsi. Tuvuga ku makuru atandukanye, ku bintu byinshi cyane bitandukanye. Hanyuma rero nkuko nakomeje kugenda mbibabwira, Ivan Buravan ubungubu kugeza ubungubu murabizi ko yari yaragiye kwivuriza muri Kenya, ariko nkuko muri kubibona ku mafoto n'agahinda gakomeye cyane ku muhanzi butera Knowless yababaye cyane, agenda bigaragaza ku mbuga nyinshi zitandukanye ziwe, harimo Twitter, Facebook, Instagram ndetse n'ahandi henshi hatandukanye. Kuri poste za mukanya zibonetse kano kanya, Butera Knowless yagiye ku rukuta rwe rwa Instagram arandika ngo, "Our prayers and thoughts with you brother Ivan Buravan, get well soon." Ati "Atamasengesho yacu n'intekerezo zacu zose ziri kuri wowe brother wacu." Ati "Turakwifuriza kumererwa neza vuba cyane musaza wacu Ivan Buravan." Ibi rero byagiye bituma nyine abantu benshi bakomeza kugira nabo agahinda n'umubabaro, kubera ko Ivan Buravan murabizi ko ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu aribwo yagiye hari muri Kenya kuba yakivurizayo mu gihe ubuzima bwe bwari bumerewe nabi cyane cyane bikomeye cyane. Ibi byagiye bituma rero abantu bakomeza kugenda bagaragaza ko bamukumbuye, bamusengera, ari nabyo dukomozaho n'abandi bahanzi benshi bagiye bagaragaza agahinda kabo. We ari Butera Knowless, ariko hari n'abandi bagaragaje agahinda kabo muri rusange nk'uko muri kwibona kwa aya mafoto. Ni inkuru ibabaje cyane, ariko tugomba gusengera umuhungu wacu Ivan Buravan akagira akagaruka muri industry, kuko n'umwe mu bantu batanze ibyishimo tunamusengera. Ubu tuvugana yuri indege ajya mu Buhinde kwivuriza. Ntabwo rero kimara kurira indege abahanzi babituje nk'uko muri kwibona. Israel Mbonye arimo arasenga bikomeye cyane, amasengesho ni menshi cyane, ni nk'uko muri kubona kwa aya mafoto. Israel Mbonye yafata ibihe byo gusenga, ubona yuko nyine bimwe babasha asengera umuvandimwe Ivan Buravan wamaze kwerekeza mu gihugu cy'Ubuhinde kwivurizayo bwa burwayi bwe bwakomeje kuba bwananirana hariya muri Kenya. Imana yacu ni ukuri mutabare. Israel Mbonye nawe yahise ajya ku mbuga nkoranyambaga ziwe zaba Instagram, Twitter ndetse Facebook, ahita agenda arandika muri kano kanya, amaze kwandika ati, "Uwiteka akwimane Ivan Buravan, my prayers on you." Ati "Imana Uwiteka yimane ubugingo bwawe, tukomeze tukubone." Ati "My prayers on you, amasengesho yanjye yose nka Israel Mbonye nkuko muri kubibona ari kuri wowe." Israel Mbonye agiye agaragaza nyine amafoto bigaragara ko arimo arasengera uyu muhungu nkuko muri kubibona rwose, anababaye amuhamagariza mu ijuru ngo Imana itabara ubugingo bwiwe. Bigaragaza nyine urukundo uyu muhanzi Ivan Buravan afitiwe muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda. Twitega neza yuko Imana iramudusubiza ari muzima. Ivan Buravan nkuko nagiye binyana bibabwira nyine yagiye kwivuza muri Kenya ejo mu kwa gatandatu, kuko hano mu Rwanda ubushobozi bwo kumuvura bwari bwanze, ariko nyine ubona ko ubuzima bwe bukomeje kugenda bujya mu kaga cyane. Twizerera mu Mana yuko ibintu biraza kugenda neza. Si we gusa, kuko Line Gahongayire muramuzi, muri ndanyuzwe muramuzi cyane, arimbye ndanyuzwe uyu mukobwa wa hano Kabeza. Aline Gahongayire nawe nanabikunze cyane, abahanzi bo muri gospel ubona ko bari kugaragaza urukundo rwa Ivan Buravan uririmba sekira n'akantu keza. Aline Gahongayire nawe yahise agenda ajya ku mbuga nkoranyambaga ziwe nka Facebook, Twitter na Instagram n'izindi, arandika ati, "Mu bwisho bw'isumba byose niho muhishe, urakenewe, urakumbu, baho wongere ubeho, Ivan Buravan, we love you so much." Ati "Nkuragije Uwiteka kandi mu bwisho bwiwe niyo ngushyize, urakumbura gukeneye, ubeho wongere ubeho, Imana yongere gutiza ubugingo." Ubona ko nyine abahanzi cyane cyane abahanzi bo muri girls byabakozeho cyane, byabakozeho bagira babaye very touched.